abazwa nimba nta mibonano yabayeho ngira ngo iki kintu tukigira kiriya hari abantu bakomeje kugenda babyurira bavuga ngo ukobwa ngo yasuye ngo basore muri ghetto ngo habaye imibonano ucamanza akomeza kumubaza ati ese umukobwa aza ubundi yari yambaye gute ati yari yambaye ijingisi yambaye umucamanza arangije amubaza atuje aramubaza ati se wowe nawe nta mibonano mwari mwabanje gukora nta mibonano yabaye hagati yawe nawe mubifate nko gushinyagura ati nge nkimara kugerayo nararebye mbona ari kurwana n'umwuka ari kurwana n'umutima mbanza kugira ngo ni paka muraho reka nongere mbasuze kandi nongera kubifuriza bihe byiza mwese mukomeza kubana natwe mu biganiro byacu bya buri munsi ikindi nanone reka mbanze mvuge ngo rest in peace nawe hano muri komateri wandike mo rest in peace imana imuhe iruko ridashira imana mwakire mu bayo kandi imana imukomeze imuhe ubwami bw'ijuru ndetse n'ubuzima bw'iteka ryose kandi bwiza uyu munsi wa none mpagaze aha ngaha ku ngoro y'ubutabera ku rukiko rw'ibanze rwa Kagarama ngira ngo murahazi aha ngaha ni mu karere ka Kicukiro nk'ibisanzwe rero ngira ngo uyu munsi ku itariki 18 z'ukwezi kwa 10 mwaka wa 2024 hari ku wa gatanu nibwo mu masaha ya kare cyane wagize gutya dutegereje tubona abasore babiri bongiye kuzanwa aha ngaha ku rukiko aho baje kubazwa cyaha bashinzwa aho bashinzwa gukora ubwicanyi bubaturutseho cyangwa se ubwicanyi buturutse ku bushake bakoze bakoreye uyu mwana w'umukobwa Oroga rero uyu munsi kugira ngo ibyavugiwe hano ku rukiko ni byinshi ibyabereye ni byinshi dore ko n'ubundi ahongeye hakaba ibijyanye naho habayemo ibintu bijyanye no kuba abantu basunikanye abantu babaye nkaho bongera guterana amagambo kubera ibijyanye no kuba abo mu miryango y'abantu basore batemeraga abanyamakuru ko babafata amashusho ngira ngo ni nayo mpamvu mubona ko turi kugenda dukoresha voice note ariko bagezeho baza kubyemera usibye ko n'ubundi byari bimaze kugera kure ngira ngo ku munsi wa kane ntabwo uyu munsi ari bwo ubundi urubanza rwari kuza kuba usibye ko babaye nk'abarusunikaho ubundi ku munsi wa kane nibwo bari kuza kuburana ariko nanone haza kubaho amakimbirane hagati y'abanyamakuru ndetse n'abo miryango yabo bavuga ko batari buze kwafata amashusho ndetse aho miryango yabayise isubika urubanza rwegezwe inyuma aho rwaje kuba uyu munsi ku wa gatanu ku itariki 18 z'ukwezi kwa 10 umwaka n'uyu nguyu rero aha ngaha abantu mushobora kwibaza ngo ese byagenze gute ni ukuvuga ngo umusore mukuru kabisa ubona ko ari munini w'ubwanwa bwinshi ngira ngo yagaragaye ku rukiko yambaye ipantaro ijya gusa naho ari umuhondo mo gakeya uyu rero mugenzi nawe usa naho ari mutoya yaje yambaye ishati ya karokaro ijya gusa n'umweru mukuntu nibo basore baje kugaragara no ku rukiko ariko nkibutsa ko nubwo bakomeje cyangwa se twakomeje kubatangariza ko ari abasore babiri haje kugaragara n'undi musore umwe wiswe ko ari umukozi w'aba basore dore ko uyu nguyu ari nawe waje kuba yafata imodoka aza gutabara dore ko we yaje umushoferi ashyira uyu mukobwa mu modoka niwe watwaye uyu mukobwa amujyana ku ivuriro rya DMC rero angaha mushobora kwibaza ibintu byinshi cyane ku rupfu rw'uyu mukobwa twagiye tugomeza kugenda tubanyuriramo tubaha amakuru akantu ku kandi uko byagenze n'uko bimeze ariko uyu munsi ku rukiko twaje kuba twahamenyera andi makuru menshi cyane adasanzwe dore ko ari naho twaje kumenya ko uyu mukozi cyangwa se umushoferi ari we waje gutwara uyu mukobwa amugeza kwa muganga aba ni bande ni ukuvuga ngo umwe nababwiye usa naho ari mukuru umeze nkaho nyine ari umuntu kabisa w'umugabo usibye ko bakiri abana batoya usibye ko babayeho neza nyine ari abana bakuriye mu kibosi umwe yitwa Nasagambe Fred uyu Fred niwe wari wambaye ipantaro ijya gusa n'umuhondo noneho uyu wundi bita Gatari Junior uyu Junior akaba ariwe muto ndetse wakomeje gufatwa nk'umufatanyacyaha bishoboka ko n'ubundi ubushinjacyaha ushobora kuba bwaguma kumushinja ubufatanyacyaha dore ko nanone hajeho uyu wundi bita umukozi wabo witwa Mugisha ariwe waje ari umushoferi nibo rero baje kuba bagaragara uyu munsi hano ku rukiko rw'ibanze gusa hakomeje kugenda havugwa byinshi cyane tugiye kunyuramo tukamenya uko byaje kuba byagenda dore ko ibimenyetso cyangwa se ibisubizo byaturutse Faisal byakomeje kugenda bigaragaza ko uyu mwana w'umukobwa atishwe dore ko umwe mu bametere cyangwa se mu bunganizi b'aba basore yabigarutseho avuga ko uyu mukobwa n'ubusanzwe yari arwaye ikibyimba ku ibere ndetse byakomeje no kunugwanuga ko ashobora kuba ari kanseri yari arwaye
yo mwibere ndetse bakomeza kugenda bagaragaza ko umutima nawe utarumeze neza ko yararwaye umutima ibyo ngibyo kare bimenyetso byaturutse ivuro rya Faisal cyangwa se mu bitaro bikuru bya Faisal ndetse banagaragaza ko yarasanzwe afite asima usibye ko ngo itajyaga imufata mu rwego rw'ubwo rwo kuba yakwikubita hasi ariko ibisubizo byagaragaje ko yararwaye asima n'ukuvuga ngo rero reka tubabwire byinshi uko byakomeje kugenda bibera hano ku rukiko rw'ibanze rwa Kagarama murabizi ko mbana namwe gerageza nawe umanuka aho hasi ukande subscribe like comment ariko muri komateri wifurize uyu mwana w'umukobwa aroga imana imutuze aheza ikindi nanone turabizi neza ko nyuma y'ubuzima hari ubundi buzima kandi ubuzima buzaza ari bwo buzima buzira umuze kandi utazabamo gupfa ndetse no kubabara ukundi reka twihanganishe imiryango y'ababuze uyu nguyu oroga imana ibakomeze ibahe kwihangana ndetse no gukomera bimwe mu byakomeje kugenda bivugirwa hano ku rukiko ni ukuvuga ngo hakomeje kugenda hagaragazwa ko nta bimwe mu bikoresho byifashijwe cyangwa se nta mpamvu ni na zimwe zigaragaza ko bano basore baje kuba bakwica uyu mwana w'umukobwa haba ku ruhande rwa metre ndetse n'ubushinjacyaha bakomeje kugenda bagaragaza ko ibimenyetso bigaragara bigaragaza ko nta kuba bigaragaza ko aba basore ari bo baje kuba bakwica uyu mwana w'umukobwa dore ko byakomeje kugenda bigaragazwa mu bimenyetso byo bitandukanye mwibutsa ko urwego rw'ubugenza cyaha ribu narwo rwakoze iperereza kandi rupima uyu mwana w'umukobwa ndetse ikindi nanone mwibutsa yuko ibitaro bikuru bya Faisal yifashijwe mu gupima kugira babashe kuba bamenya uyu mwana cyo azizi cyangwa se imwe mu byishe uyu mwana niho hagaragaye ko aruga yarasanzwe arwara umutima ikindi afite ikibyimba kwibere ndetse bikomeza kugira bivugo bigaragazwaho binugwanwa ko ari kanseri yararwaye ndetse banagaragaza ko yararwaye asima ikindi nanone nkwibutsa ko ndetse hari n'ibimenyetso byagaragaye ku matelefoni bifashishijwe mu gushaka kwitumanaho cyangwa se mu buryo bagiye bavuganamo byagaragaje ko uyu mwana w'umukobwa uruganya kwigendera imana imuheruka rudashira ari we wihamagariye aba basore uyu mwana w'umukobwa bivugwa ko yahamagaye abasore akababwira ko ashaka kubasura akabibisabira we ubwe noneho akimara kubasaba kubasura ngo yahamagaye umwe muri bano basore amubwira ko adahari ahubwo yahamagara undi mugenzi we noneho akaza akamufata akimara kumuhamagara ahita azana imodoka aramutwara aza kumufata mu mujyi dore ko uyu mwana w'umukobwa urugaya yakoreraga hano hafi ya Saint-Michel noneho uyu musore amaze kumufata nibwo ngo baje kumanukana mu buhamya mwibuke neza ko umubyeyi wa Ruga yabituganirira tubwira uko byagenze noneho bakimara kumanukana baragiye baca kuri la gardienne ngira murahazi ni hano mu Kiyovu cy'abakire hafi n'ikigo cy'utunyoni ngira mu tunyoni murahabona ahantu bakunda gukora amasambusa aho ngaho hafi ukimara ugiye kugera ni mu rugunga neza ugiye kugera hano kuri secret noneho barahanyura ngira ngo abantu benshi cyane ari bajye baharenga baragenda bagafata utwo kurya ibyo kwifashisha ubwo rero baraciye bafata ibyo bafata amaze kubifata baragenda bagera mu rugo noneho ngira ngo ubushinjacyaha cyangwa se abungariza abasore bakomeje kugenda bigarukaho bagaragaza ko hari icyo bita elema materiel ni ukuvuga ngo kuba hagaragazwa ibikoresho byifashishijwe mu kwica cyangwa se ibyo baba barakoresheje ibyo ngibyo barabipimye basanga ibyo ntabyo nta nibihari rero ni ukuvuga ngo aka kanya ntabwo ibimenyetso bigaragara ko aba basore aribo bakoze iki cyaha bisa naho biri komeza kugenda bigendera kure yabo dore ko bimwe mu byifashijwe cyangwa se mu bipimo byagiye bigaragara byakomeje kugenda bigaragaza ko aba basore bakomeje kugenda bagaragaza ko aba bana uyu mwana w'umukobwa bari basanzwe bakundana bafitanye ubushuti dore ko n'ubusanzwe we ngo ari we wabihamagariye ibimenyetso byagaragaje ko nta kuba barahamagaye umukobwa wenda bamutitiriza bavuga ati ngwino udusure ahubwo ibimenyetso bigaragaza ko uyu mwana w'umukobwa ari we wabihamagariye akabasaba kubasura aba basore noneho bobo bamuha karibu binavugwa ko bidashoboka ko ushobora kuba wakora ubwicanyi bwapanzwe cyangwa se ubwicanyi buguturutseho ku bushake utigeze uhamagara umuntu utigeze ubigambira niyo mpamvu rero shingiye kuri ibi ngibi bivuga ko ibimenyetso bikomeje kugenda bigendera kuri y'aba basore ko ari bo bashobora kuba barishe uyu mwana w'umukobwa dore ko we ngo bari basanzwe bakundana n'uyu mukobwa yarasanzwe akundana n'aba basore dore ko ngo bari bafitanye n'ubushuti
bwa hafi cyane bigaragaza no ko batari kugira ubushake bwo kuba bamwica dore ko banabajwe ko hari icyo bapfaga aba basore bakomeza kugendera kure ntacyo ko nta kintu bigeze bapfa uyu musore ngira ngo uyu ugaragara nk'ari we mukuru uyu bita Fred Nasagambe ubushinza cyaha urukiko rwamubajije nimba hari isano ya hafi cyangwa se hari aho bari basanzwe baziranye mu bijyanye n'isano n'uyu mukobwa Oruga uyu musore yahise nawe asubiza magambo arimo ikintu gakishye cyane noneho aho umucamanza yahise amureba arangije amubwira ngo shira impumu shira igihunga utubwire uko byagenze ubundi byagenze gute uze ushire impumu uyu musore wone bahise amusubiza amubwira ngo ntacyo icyo gufana cyo nta gihari ahubwo yari ishuti yacu muri rusange noneho umucamanza aramubaza ati se ubundi mwabigenje gute mwakoze iki mukimara kubona ari guhera umwuka gutyo noneho uyu musore Fredi arangije aramusubiza ngo twebwe twahise twakoreshwe dushoye kose tugerageza kumupopa kugira ngo kwa kundi ufate umuntu mu gatuza tumupopa noneho tubonye byanze nibwo twese duhamagara umushoferi vuba cyane araza baduha ubutabazi bw'ibanze tutatumujyana ku bitaro bya hafi bitwegere kugira ngo bano basore nureba hano bari batuye mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Gatenga mu kagari ka Nyanza abazi uturutse Kicukiro centre ukazamukomeze nk'uji Nyanza ugakata mu kuboko kw'iburyano bita ku munyinya ukomeje hirya ku marimatation mo harya inyuma ukagera ku mabotika harya hafi niho bano basore bari batuye aho bakunze kwita mu banyamakuru noneho urabona ko cya gice cyose cyangwa icyo mu banyamakuru cyangwa se akagari ka Nyanza ngira ngo na DMC ishobora kubiri mu kagari ka Nyanza nibyo noneho bahise babona ko nta handi hari ivuro rya hafi bahita bajyana uyu mukobwa kugira ngo abaganga bamukurikirane rero bahise bamufata bamujyana hano kuri DMC kugira ngo abariho bamukurikiranira noneho akomeza kugenda bigarukaho avuga ko ikintu cyaje kuba cyabatinza baje kuba bahura na mboteyaje kugira ngo bave aho ngaho mu banyamakuru kugira ngo urumva bagerageje guca mu muhanda wa kaburimbo noneho bageze muri kaburimbo basanga harimo ambotage nuvuga ngo ambotage ngo niyo yaje kuba yabatinzamo ndetse kugeza ubwo ubutabazi bwakomeje kugorana noneho umucamanza akomeza kumubaza ati se tubwire ubundi ukuntu byatangiye byagenze gute ati ubundi ukuntu byagenze uyu mukobwa akimara kuza urumva mugenzi wacu uza detail uburyo bagiye kumufata mu mujyi turi buze kubigarukaho ati akimara kugera mu rugo yamaze kugera mu rugo ahita adutira ubwiherero ngarashaka kujya mu bwiherero none umucamanza yamaze ati se inzu mwabagamo ubundi meze gute ingana gute mu bahantu hameze gute nibwo uyu musore ahise abisobanura aravuga ngo ubundi tubana turi batatu noneho inzu yacu ifite ibyumba bitatu noneho mu kugira ibyumba bitatu buri muntu wese afite icyumba kandi kubera ko tubana nta muntu usangiye ubwiherero n'undi buri cyumba cyose kijye kirimo dushe na toilette ati noneho yaje kujya mu cyumba cya Fredi avuga uwo Fred mukuru avuga ko yaje kujya mu cyumba cye amaze kugera mu cyumba agiye gufata ubwiherero noneho baza kwibaza ati se ko yatinze mu bwiherero byagenze gute nibwo ngo baje gukingura asunitse urugi ngahita abona ngaryamye ku buriri ariko mu kumubona aryamye ku buriri ngo abona nga ari kurwana n'umwuka ari kugenda nyine ameze nk'aho ari kugenda arwana n'umwuka cyane apushing umwuka noneho mwuka byaramwerekana n'ababuze iki kintu cyitwa plaka abantu mukirira abandi ibi bintu nibibi kubera ko ushobora kuzahura n'ibibazo bikomeye umuntu akagira ngo uri gukina ikarangira ndetse unabipfiriyemo noneho hano hantu impamvu plaka nyizanyemo uyu musore nahise abigarukaho Fred aravuga ngo mubifate nko gushinyagura ati njye nkimara kugerayo nararebye mbona ari kurwana n'umwuka ari kurwana n'umutima mbanza kugira ngo ni plaka noneho njye nkajya musekera ngira ngo ni plaka ariko nyuma nza kubona ko atari plaka mbona ko biri seriye nanjye nita ngenda njya kumwongerera umwuka muha ubufasha mushinza cyaha ati se wabigenje gute wabikoze gute ati njye nafashe ikiganza cye nyishyira ku gatuza ke shyiraho n'icyanjye mufasha kumupompa mwongerera umwuka ndetse nkanda mu gatuza ati rero nkomeje kurambona bikomeje kugorana nibwo nahise mpamagara mugenzi wanjye ndamutabaza ndamubwira ngo bro ngo gwino ngurebe ibintu biri kubera ahangaha ibintu biranyobeye nibwo mugenzi wanjye ngo ahise aza nawe araza
gukomeza kufasha gukomeza kureba tubona biragoranye tu aho twaje kubona ko ngibyo turi gukora byose biri gufata ubusa noneho ngo duhita duhamagara umushoferi noneho mukumara guhamagara umushoferi ahitaza umukobwa tumushyiramo kumujyana kwa muganga dutekereza kivuro rya hafi twamujyanaho ari kuri DMC ariko tugeze mu muhanda duhura na mboteyaje dukomeza kugenda turwana gutyo muri ubwo buryo ucamanza akomeza kumubaza ati ese umukobwa aza ubundi yari yambaye gute ati yari yambaye ijingisi yambaye agatop ngira ngo murakazi abantu babakobwa cyangwa se babamama mwambara utwo tuntu tworohereye noneho mucamanza arangije aramubaza ati ese ubundi kuki mwahamagaye ambulance ugahamagara police umusore ati twahamagaye ambulance wahamagaye police iratubwira ngo niduhamagare ambulance duhamagaye ambulance nabo baratubwira ngo muhamagare police noneho twongeye guhamagara police bagira tubwira ngo nimuhamagare ambulance ako kantu rwose mudufashe mwo kabyara mwe babyeyi mugakosore noneho umushinzwa cyahita mubaza ati se guhamagara police na ambulance mwabikoze gute kandi namwe ubwanyu mufite imodoka kuki mutahisemo mujyana kwa muganga vuba cyane noneho uyu musore arangije aravuga ati ngewe undi imodoka turayifite ariko twatekereje ko ambulance kuko ifite ibikoresho byuzuye ifite ibikoresho byose yo ishobora kuza ikaduha ubufasha bw'ibanze kuyamugeze kwa muganga kuko ambulance bifitemo imiti ifitemo ibikoresho byifashwa mu gutabara umuntu ariko wahamagaye ambulance uziko iribuze kudufasha ariko iyo twatekereje ko nidufata imodoka tukamujyana nubundi ashobora kudupfiraho mu nzira turabareka duhamagara ambulance kuko ambulance nubundi niyo ibifite mu nshingano ariko noneho duhamagara ambulance wahamagaye polisi yatuwa duhamagara ambulance bakomeza kutubwira gutyo ngo nibwo twese duhamagara uyu mukozi wacu Mugisha ahitaza mushyira mu modoka turamujyana noneho mucamanza arangije aramubaza ati se guturuka aho ngaho cyangwa se uwo mwanya byabafashe mukumpa mu Rwanda nawe n'ubuzima bwe mukomeza gutanga ubutabazi byabatwagiye kingana gute noneho Fred arangije aramusubiza ati byadutwaye hagati minota 10 na 15 kumuha ubufasha gutyo ndetse no kuba tugeze ku ivuriro noneho umucamanza aramubaza ati se ubundi mbere yuko mujya kumuha ubufasha gutyo mumwakira mu rugo mbere yuko muhuye n'icyo kibazo muhamagara polisi nkwibutsa ko nubwo mu buhamya umubyeyi wa nyakwigendera yavuze ko batagiye kuri polisi cyangwa bahamagaye polisi uyu musore cyangwa se barabigaragaje ko bahamagaraga polisi bagahamagara na ambulance babihamagariraga icyarimwe nibyo rero umushinjacyaha yamubajije ati se guhamagara ambulance ndetse no guhamagara polisi icyo gihe cyose umwanya byabafashe muhamagara polisi muhamagara ambulance mwebwe ubwanyu mbere yuko azahangaha ntabwo mwari musanzwe muzi ikibazo yari asanzwe agira nibwo Fred yahise avuga ati rero twebwe mu buzima busanzwe ubundi uyu mukobwa twari dusanzwe tubana dore ko n'umushinjacyaha yahise abimubazaho aramuvuga ati se hari hashize igihe kingana gute muziranye ati hari hashize igihe kingana n'umwaka umubano wacu nawe aribwo tumenyanye hari hashize umwaka ati muri uwo mwaka yadusuye inshuro eshatu kandi buri uko yadusuraga nubwo atagaragazaga ibimenyetso nk'ibingibi nk'ibyo twabonye ariko twari tubizi yazanaga ipombo yazaga kudusura afite ipombo yo kwifashisha kubera ko ikibazo cya asima twari dusanzwe tukizi mu gihe twari tumaranye nawe umucamanza arangije ahita abaza uyu musore ngo Gatari niwe wabajijwe kino kibazo sorry ntagari Gatari ya niwe wanje gusubiza ibingibi bya ambulance noneho uyu Fred arangije abazwa nimba nta mibonano yabayeho ngira ngo iki kintu tukigire clear hari abantu bakomeje kugenda babyurira bavuga ngo umukobwa ngo yasuye ngo abasore muri ghetto ngo habaho imibonano ngo bamwica kubera imibonano abantu ibyo bintu rwose mubigabanye ntabwo ari byo ahubwo mubisimbuze imvugo ivuga ngo Imana imuhe iruhuko ridashira mureke gutuma uyu mwari uyu mukobwa wacu yakwigendera abantu bamufata ukundi kutariko ntabwo ngira ngo na nibimenyetso by'ibitaro cyangwa se ibisubizo byabonetse ko nta segise yigeze ibaho noneho umucamanza arangije amubaza atuje aramubaza ati se wowe nawe nta mibonano mwari mwabanje gukora nta mibonano yabaye hagati yawe nawe uyu musore arangije arasubiza ngo wapi nta byigeze bibaho ati umukobwa yaje akimara kuza dutira ubwiherero nk'umuntu wari ukubivuye kure ntabwo twari twanagarira ibintu byinshi
sigara ajya mu cyumba cyanjye nge sigara muri salo noneho mu kujya kumureba nibwo naje gusanga harimo arimo kurwana n'ubuzima rero ntabwo nigeze nkorana imibonano nawe noneho nibisubizo bya muganga byabonetse ari clear rwose ko nta kintu kijyanye n'ubusambanyi cyangwa se n'imibonano kigeze kibaho ibyo nabyo imana ibigendereho kandi ikomeze korohereza uyu mwana w'umukobwa aruga imana imuhe ijuru rwose kandi kana ku musozo reka tubanze turebe bimwe mu byo abametere bakomeje kugenda bo batangaza nuko ngo ari mu metere umwe w'inzobe witwa Jimmy waje kubigarukaho avuga ngo nyakubahwa perezida rukiko dore ko umushinjacyaha byakomeza gushinza aba basore ndetse akomeza no kubasabira kuba bakurikiranwa bafunze ibyo ngibyo atari byo kubera ko ibimenyetso byagaragaye ko cyangwa se byagaragaje ko aba basore barengana tubasabira gukomeza gukurikiranwa bari hanze noneho agaruka ku bisubizo bati twebwe mbere twatekerezaga ko umushinjacyaha byari kubashinza batari gushingira ku kijyanye n'ibimenyetso bahawe na Rwanda Forest noneho akomeza kugenda avuga ko ndetse n'ibitaro bya Faisal aribo batanze amafaranga cyangwa se n'ubushobozi bw'abaturutse kugira ngo babashe kwifatira ibisubizo bya nyabyo noneho akomeza avuga ko Rwanda Forest aribo bagaragaje ko nta kintu kijyanye n'imibonano cyabayeho cyangwa se kuba harakoreshejwe ibikoresho irema materiel cyangwa se bijyanye no kuba bamuniga cyangwa se ibijyanye no kuba bamwica ibyo ngibyo rwose Rwanda Forest byagaragaye ko atari bo ntaho bihuriye nabyo noneho akomeza kugenda agaragaza uburyo Faisal nayo yasohoye ibimenyetso ndetse isohora ibisubizo bigaragaza ko uyu mwana w'umukobwa aruga yararwaye kaseri nubwo batabikomojeho neza ariko bavuze ko yararwaye ikigimba kwibere bishobora kuba bya birimo na kaseri ndetse bakomeza kugaragaza ko Faisal yazanye ibisubizo yagaragaje ibisubizo ko yararwaye umutima ndetse yararwaye na asima bihuza n'ibyo Fred yasobanuraga avuga ko uyu mwana w'umukobwa n'ubundi kuva bamenyana yajyaga agendana ipombo ariko bitagaragara ko biri grave cyane noneho akomeza kugenda uyu metre abasabira kuba bakurikiranwa bari hanze kubera ko nta mpamvu zigaragaza ko aba basore bakomeza gukurikiranwa bafunze noneho metre yakomeje kugenda avuga ko ibisubizo kuba babibonye ku mugoroba mbere gato yuko urubanza ruza kuba kuri uyu munsi akomeza kugenda agaragaza ko ibisubizo kuba byabonetse nta mpamvu nimwe yatuma aba basore bakomeza gukurikiranwa bafunze cyangwa bafunzwe cyangwa se bari muri iyi transjour ha rero harakandi kantu kakomeje kugenda kagarukaho ku kijyanye n'iminota yo mu ngendo no kuvuga ngo ahangaha byagaragajwe ko uyu mukobwa yavuye ku kazi saa moya n'iminota itanu noneho aza kugera urugo rw'abasore saa mbiri n'iminota cumi n'itatu dore ko ngo iminota myinshi bayifashe batinda bahagaze kuri la gardienne noneho saa mbiri n'iminota mirongo itatu nibwo ngo bari bageze ku bitaro bya DMC hano kuri Rugura Mount Kenya cyangwa se hano ku Academy noneho bagaruka cyangwa se uyu metere akomeza kugaragaza ko aba basore ndetse ngo bakimara kugera muri ino bitaro cyangwa se muri ino vuriro bamazemo iminota cumi n'itanu bahagaze muri parking bategereje ko abaganga babitaho cyangwa se bazana burankari cyangwa se kamwe batwaraho abarwayi cyangwa se batwaraho indembe noneho ngo iyo minota cumi n'itanu bayimaze bategereje dore ko hari n'akantu kakomeje kugenda kavugwaho bavuga ko abazanye burankari bakaza gutwara uwo muntu uyu nyakwigendera oruga batigeze bo bashyirwa mu iperereza cyangwa se ngo babazwe noneho nibyo metri akomeje kugenda agarukaho avuga ati abangaba nabo bari kuza kubazwa bakemeza ko umukobwa baje kumufata mu modoka yapfuye dore ko ngo bahise basimbuka bakagenda bakabaza umudogiteri ngira ngo abakurikiranye inkuru nakoze nimugoroba yagiyeho mu gitondo iyo nkuru mwayibonye uburyo muganga ariwe witangarije avuga ko uyu mwana w'umukobwa ngo yamugezeho yapfuye ngakimara kumubona ngo yamubonye ngo yamaze gupfa noneho bakibaza ati se kuki bahise bakora iperereza ku muganga batabajije abagiye gufata umukobwa mu modoka ngo bamenye nimba yarapfiriye kuri burankari cyangwa se yarapfiriye mu modoka cyangwa se yarapfiriye mu maboko ya muganga
tukiri hano kubijyanye n'iperereza no kuvuga ngo ubushinja cyangwa bakomeje gukora iperereza dore ko hari naho baje kuba bagera aho uyu uruganya kwigenda yakoraga bamaze kugerayo bababwira cyangwa se babwirwa ko umukobwa nta kibazo yaririwe afite umunsi wose nibyo rero metere yaje kugaruka avuga ko kuba wirirwanye n'umuntu umunsi wose bidasobanuye ko mushobora kwirirwana mu gitondo nimugoraga tungurana akaza kuba yakwitaba imana nuko uyu metere akomeza kugenda abigarukaho avuga ko impamvu rubanza batagaragajemo umwishingizi ari impamvu zuko bari bategereje ibisubizo bibuze gutangwa na Faisal cyangwa se n'ibitaro bikuru kubera ko ariho bari bizeye ibisubizo kugira ngo babishingireho dore ko yavuze ko impamvu yabayeho imbogamizi ari uko bino bitaro ngo byaje kuba byasohora ibisubizo mu isaha ya saa mbiri n'iminota 13 mu masaha ya mu gitondo kandi urubanza ari bubuze kuba saa tatu zuzuye kiri hano rero tugaruka ku bibazo byibazwa no kuvuga ngo aka kanya naho ushobora kubyibaza kandi nanone naho byabashijwe doriko umucamanza yaje kuba yabaza abantu ba metere arababaza ati se ubundi ibimenyetso muri kugaragaza cyangwa se ibisubizo byo kwa muganga byatanzwe kuki bino bisubizo byatanzwe ariko ntihagaragazwe ikishe umwana w'umukobwa dore ko bari kuvuga ko ari umutima bakavuga ibere bakavuga kaseri bakavuga asima ariko kuki nta gipapuro cyagaragajwe cy'indwara nyirizina nimba ari umutima babyanzure nimba ari asima babyanzure ariko kuki nta gisubizo cyagaragaye ikishe uyu mwana w'umukobwa angaha rero nibyo uyu mumetere yahise asubiza aravuga ngo ibyo ngibyo ntabwo tubizi noneho metere akomeza kugenda nawe ahita anabibarizaho aravuga ati se aka kanya ubundi kuki bari kudusabira kuba abantu basore bakomeza gukurikiranwa bafunzwe ubundi ni irihe perereza igikorwa cyangwa se ni irihe perereza ikiri gushakishwa byatuma aba bana b'abahungu bakomeza gukurikiranwa bafunzwe ko ibisubizo byose byagaragaye ibisubizo ko byahageze byose bihari ni irihe perereza igikorwa kugira ngo aba basore bakomeze gufungwa iyi minsi 30 y'agateganyo umucamanza akomeza kubigarukaho nawe amusubiza ati aha ngaha ntabwo ari mwebwe mugena igihe iperereza rizarangirira dore ko aka kanya n'ibi ngibi namwe mutubwiye nabyo ari iperereza gusa iperereza nanone riracyakomeje noneho uyu mumetere w'inzobe ngira ngo yari yegereye gatari arangije we ahita avuga ngo nyakuba perezida w'urukiko twari kuba twumva ko hari irindi perereza rigikomeje mu bijyanye no kuba hakenerwa ibindi bisubizo cyangwa se ibindi bizamini byo kwa muganga noneho ku ruhande rw'ubushinjacyaha ubushinjacyaha bukomeza kugenda bigarukaho buvuga ngo twaje ahangaha mu rwego rwo kugira ngo iperereza rikomeze rikorwe aka kanya ubushinjacyaha akomeza kubivuga ati ubungubu iminsi yadushiranye gusa niyo autopsi bavuga ntabwo nayo ubwayo igaragaza impamvu cyangwa se ikishe umuntu gusa turasaba iminsi 30 nanone kugira ngo hongere dukore iperereza cyangwa se iperereza rikomeze dore ko n'iminsi yatushiranye noneho umetere umwe dore ko n'ubusanzwe n'ubundi urubanza rurangirira kwa metere cyangwa se kubaregwa metere arangije ahita abisubiraho ati ntabwo aka kanya ubushinjacyaha bubabajwe n'ikibazo cyangwa se n'iperereza ahubwo ubushinjacyaha urumva ko bubabajwe n'iminsi yabashiranye ntabwo ikibababaje ari kuba bari gushaka ubutabera noneho ahangaha barimo guterana amagambo ubona ko umushinjacyaha nawe abaye nk'ubireba haravuga ati ntabwo icyatuzanye ari ukuvuga ngo abantu barekurwe ahubwo turasaba indi minsi yo kugira ngo iperereza rikorwe noneho uyu mumetere aravuga ngo nabwo birababaje cyane kumva umushinjacyaha avuga ko ababajwe n'iminsi iri kumushirana kandi aho kugira ngo ababazwe n'ubutabera ati n'iminsi baduhaye ntacyo tuyikoresheje aho gushishikazwa no kugira ngo twihutishe urubanza butabera butangwe hakiri kare ati ubushinjacyaha buri gushishikazwa no kuvuga ngo igihe cyabushiranye rero aka kanya no kuvuga ngo umucamanza akimara kubinyuzamo amaso cyangwa se akimara kumva impande zombi ibyifuzo byazo nibwo yahise afata umwanzuro aravuga ngo uru rubanza ruzasomwa cyangwa se umwanzuro w'urukiko uzasomwa ku itariki 21 z'ukwezi kwa 10 umwaka wa 2024 ngira ngo ni mu cyumweru gitaha
musibo ejo bundi kuwa mbere nibwo urubanza ruzasomwa. Reka rero dukurikirane akano kukaye tumenye uko bizagenda, natwe tuzaba duhari kugira ngo bagezeho amakuru yose gatano ku kandi. Kuri mikrofone z'Ivura TV ni njyewe PC, murabana nanjye mu biganiro bindi bikurikira, kandi reka mbasabe kugira ngo mukomeze kunogerwa na gahunda z'Ivura TV, Imana ikomeze kugenda ibana namwe. Ikindi nanone, rest in peace, byandike muri comment, muri komateri, nyuma y'urubanza, nyuma y'ibindi byose hagomba kubaho kuruhuka mu mahoro, kubera ko uwapfuye aba yapfuye. Nkunda kubivuga rero, ibindi byose byabaho ariko twakomeje kumusabira iruko idashira, ndetse no kugira ngo Imana ikomeze kumuha ubugingo buhoraho bw'iteka ryose. Ndabashimiye cyane.